mahiye se umva ase pfu batatu ashaka ko turwana muri ubu burisi umva ariko umva esumva ndakwisabye umva ariko akubinikira ako sumva amaze nkubwire genda ariko sore kurunye ice gahunda zanjye zose Kibazo ni kikandi. Urashaka imirwano. Mahira, kibazo ni kikwe. Urashaka kumfata mu mashi ujya kujya gutereta. Ugenda wijyanye jewe ntukanjane. Ninde waduterangije Mahira? Ngiye gutereta kuvuga ngo Mahira, ngo buriya ngo arakubeshya, ngo nasobanutse, ngo biki nibiki ngo azabitwambura. Mahira inde waduterangije vrema. Ubwo yabari Serine. Ubwo ni Serine wazanye amagambo hagati yacu. Mahira tekereza kuri business dufitanye, kuri gahunda dufitanye zose. Umugore yaduteranye Mahira. Ariko menya aho bituruka nakundi. Ubwo ni Serine ariko lakini ngiye ntago mu Rwanda sindatangira gutereta mu Rwanda. Kabisa niko bimeze. Rero reka nkubwire. Ntagire uduteranye. Ugabanya amarere. Uje mu byawe, umenye gahunda zawe. Kandi ubifate mu mutwe. Ariko nakina c'est pas problème kabisa. Wewe na kibazo kweli ngewe na kibazo mfitanye nawe. Nayo ushaka. Services. Cyane kize mu master. Meze neza. Cyane urebye meze neza pe. Nta nuko kumbura abantu, genda abantu twabanye cyane. Reka mbavugishe. Ane banifite umukobwa waje rwose, nuzose ko aje uzajya ku ishuri. Bana mu bugiye ndi kumwigisha utuntu. Nabona burije. Reka tumubura. None na Esther ntabwo durukana. Oya nawe uracecetse cyane mupanga ati umunsi kure nkakubwira umuntu n'umurebe nka sinzi ibintu wabaye ubwo wagira ngo wabaye madamu Sara. Shaka kureba umuntu rero. Ntabwo biba byoroshye mama Esther. Ntabwo biba byoroshye bisaba ngo mwe muri kumwe. Ndikumva ahagiye muri kumwe kandi nonse uyu mukobwa wanjye nuko yasigaye angomesha. Uracyakorera hahandi. Ndacyakorera ariko mba mbona bitari kugenda neza. Shabiranya bikataza. Ende? Shabiranya da nambwira ingere y'ibituzana nawe taza. Shabiranya se mwamufanye gahunda kuza nawe hano nakacabiranya nawe none uzi ko ncabiranya cyane. Tujye dukubitana kansenza none nasi. Oya nashakaga kwaza gutora bino bintu. Shaka so gutwara bino bintu. Ibiki? Inabonye umuntu ushaka kubigura. Ibiki se? Bino nyine twasizemo hamwe cyo bikoresho. Ibikoresho? Ariko se gende kukubaza ibyo nukuri pe. Ubu nkubwiye ngo ikintu kijyanye n'ibi bintu. Ntago ubigerageza. Ewe gaye. Rero ntuzi ko mbasha. Ko nyine nanje nazanjera inaha. Utanyakirije akantu kavuduka vraiment. Kandi rero ukuntu gotomera wagira ngo neza neza uzi kuri kunywa nk'uwicariye umwo. Ibyo byihorera ko nyine. Uretse bungubu cyane ya mpamvu nahisemo kwinywera amazi. Ariko kumwe maze numva nange maze kugira ukuntu numva arimo akantu ka presiyo. Kandi buze gukenera umuraza. Nyine arukuntu ariko nari twavuganye na Mahira. Twavuganye na Mahira ko twabigenza. Rero niba ushaka kubigura mbikugurisha n'ubu nase yabaye ko yambaye se ariko mwavuganye ko kubigura cyangwa n'ubu nabimwima nose kuri umukobwa wanjye nabikugurisha ubaye bishaka rwose sinakifuza kugutwara ibikoresho mbwira nimba aho ushaka kubyishyura. Urebye rero mama Esther ariko twavuganye ariko ati ibyanjye biri mu nzira.
ibyanjye biri mu nzira biri kuza nta kibazo. cyangwa hari ukuntu mwavuganye na Mayira kubyishyura. None twari twavuganye kubigura ariko nabonye bitari gukora. Nanungu sinasobanukirwa kariya kana nyakanija na gake. Isura yawe yaba yayikubise amaso. Ico ntago mpamya ko 100% yaba yambonye. Lakini nasanze aho nari namushize namuhambiriye. Ebana nari nagiye kuri telefone gina naguhaga information kugira ngo ndagafite. Byaragiye kabisa ntabuzi. Niba ari umuzimu. Niba ari Gitega, ibitega mu Rwanda mugira ibitega. Wagira kabisa ni Gitega nawe ntagara umuntu muzima. None se reka nkubaze. Aho kugira ngo nkomeze kubishywa n'ubusa. Njya gukurikirana akantu nk'akare ngo ndamenya ngo gakora iki, ninde wagatumye, kaje ari akazi ko mu rugo cyangwa ari kuza kuneka. Ikibazo wasanga nanone wasanga igiro arimo y'uruvumbashi. Ibintu ni bibiri. Ndumva nta gisubizo mfiteho, ibintu biri mu nzira ibingibi ndumva twabaye nk'abari muri ntazi ibyo ari. Mbwira ibintu ni bibiri. Ibintu byawe biri mu nzira cyangwa uragura bino ni impamagaje biranye kwazi ibintu nitahira. Ndumva ntafite ikintu mu nzira. Rero mama Esther nari navuganye na Mayira ngo ningura ibyanjye bikagera hano nibwo azatwara ibi bikoresho byose. None rero umbwiye ko ibyawe biri mu nzira reka mpamagaje biranye azari. Ariko ntabwo biragera. Reba ngo ndi gusobanura nyine ko nibigera aha ndi umuhamagara. Ariko ubundi birimo birava mu Bushinwa, birava muri Turkiya, birava Nyabugogo, birava mu mujyi. Sino no bigenze bite ko mbona bisubira. Reka mbimukubye basi. Arende kuvuga nti ubundi wagakura mu nzira. Ko atari bake. Mayira. Twongera dukora amaraso kandi. None se burakara nagati kaba kiyambitse. Ariko wabona umuntu ushobora gukora yambaye umwenda umwe. Uzi ko nagiye no kumusaka ngo ndebe ko nabone iyindi myenda nkayibura. Nyine ngere reka mbanze nkukira. Reka ibyanjye bigere hano. None se uransiga muri iyi nzu irimo irungu kuki? Ntabwo nagushigikiye kwica ababyeyi ba Esther. Nagushigikiye mu bindi diroz nyinshi ariko iyo kwica kariya gahungu ntabwo nagushigikira vraiment. Ukoresha ubundi buryo lakini kumwica oya. Tumaze gukora amaraso menshi kandi inzira karenganire Mayira. Sasa rero kabisa tunamureye icumi. Reka nkubwire. Ese ubundi kuki mutambwira ntamenya hano uko ibintu bimeze? Singiye kumva nzo ko Mayira yakubwiye. Narumva ibyo bintu najyaga kuguhamagara ngo ibi n'ibi. Ari umugabo wawe uba twabivuganye. Kangenda ubwo wenda hari n'ibikugeraho urampamagara n'ubwo ndaguhamagara rwose ubona ko nacabiranye. Sawa urakoze mama Esther. Nawe urakoze mama. Reka nkwereke gahunda tujyamo. Gira haguruka. Inzoga yanjye ntabwo nayisiga wana. Keretse niba utayishuye. Oya yizane nabi.